ciocia w ten niebie to cię głos. Agaciro gakomeye none si uyo tutavurana twari kuzajya aha tugeze ariko tujya dushimura ha muryango tugakushima tukanawushimagiza umuryango rwose ndari gita twitwa nuko yuta twitaho ubu ndago twa tukira abayobozi nuko urabana nawe kuba ngeze kumenya agaciro k'ijesi no ubu ngubu kamugura mbaga cyo gukora mu mudugudu umva nkuko ari amahugurwa bitubwiye guhera ubu guhera izisa tuwe nuko twabyanzuye urabyuka ndi kubyumva rwose reka mbwiye kubera ubu tugiye kugenda mu mihanda mu ngo zitumvikana tugende tubashishikaze tubabwire ububi bw'iki bwo gutateza umwana tubabwira ko ari nabyo bibataka kujya mu kintu kimbabaza ikindi kandi kankubwire hano hanze urabona ko hari abana baramu bakeneye urukundo rw'abantu nkatwe tubegere rwose tubaganirize twabona n'imiryango yanze kubafata nawe tukasubiza ku isoko kandi twaturutse rwose nuko umuryango indaro uragahora reka tugende ahubwo duhe kurura mudugudu wawe tugende waje gusa se no kumuhanda wahoze abuba ni yabandi turaje kirukage yihute twihute ase no nanga ko mbona bagiye bagiye ngure no noka giye kunyiriza muraho koko muraho neza muraho neza eza kuzwa teka cyose wabaye inkumi egukomana ese abana bari no noko mbona abasize eguko iki abana twagira ngo ijuru rikuguyeho abana ariko nge umuntu cyeye nkanje abana umuntu cyeye ese nabwo no kunusiga yensa abantu cyeye umfana kubujyo gucyubira utisha abana ariko biya bicucu by'abana ibigwaje byanyica ubuzima ngiyego ngenda n'abana abana se nibye abana ntacyo bayicyo ahubwo naturi inshuti by'abana ujye ubitereka hasi ntabwo niwe mugore muzima niwe mugore w'ikigo ngo muzima na ngiyego akabura nikaboneka n'inyuma w'umuntu ariko wewe sha niba twakubura ntacyo uri igicucu uri igicucu umva paje vira ndagiye ndagiye vira ngaho uzakubana uzakubana kwa n'inzira ugiye kugendamo cyangwa ukagwa mu irimbi urahandorera di ibigore by'ibigoryi nahuye nabyo byinshi ariko uraho ndenzeho sha mama wambyaye nzaza mushimira yarandeze ngeze imyaka ntakundi nabyira mu rwo mwiza nk'uwe ku mwanya nzira
Mwini mama yaranyanze munzu. Munzu. Baranyanze. Ako sinzi pe. Byatangiye papa na mama badahuza bahorana intunganya mu by'ukuri
papa ni wa muntu wanywa inzoga namenye inshingano z'urugo noneho igihe cyaje kugera mbanyirukana ku ishuri uko nyirukana ku ishuri mbibwiye papa ahita nshira mu maso ubundi ngende niko cyabaye ndabyihanganye izo bundi ndi kumwe nabashiki banjye ihanganisha rwose twumve abo ariko ababyeyi bakwiye guhana tugomba kugira iki tugakuba nabo burazi wasanga ari bwabujije bwabo ako wasanga ari ya myumvire idahwitse tutega kumuriganyisha umuntu ngo nabwirize rwose bwirirwe twatumye mu by'ukuri twaryamye dutinze bitewe n'imirimo yari iri mu rugo ihangane rwose ihangane ni ukuri uko mbyuka mu gitondo mama nawe twakubitse mu muryango ariko kuhita dusohora dukubisha atubwira abagabo oya ibintu bikwiye uno mwana rero sibyo mu gihe agitinya iwabo reka nawe tumujyane ku isoko ari bamwitaho baza bamwitaho azatujyana iwabo zatujyana rero nako n'ubu ngo acyafite mu ihungabana ry'iwabo reka tumujyane ku isoko ryacu ihangane ibanze gahubwe muyo reka tubanze tumujyane ku isoko aho twavuye natwe ku muryango wacu mugarari w'indaro ubanze imuhe amahugurwa tubese ni ukuri nk'umwana azaze tunamufashe ni ukuri kandi si ibyo gusa tugenda mu mugeni wawe aho nawe ugiye n'ubundi hari abana bagenzi bawe rwose ihangana rwose siyo mahitamo yawe n'ubundi siyo mahitamo yawe kugira ngo nawe rwose tugende kandi wihangane ubundi wa mugore wowe ni mu rugo ku cy'ubundi turi bwoko kiyumva ndi umusingakazi umushingwa umwana niyimese nagiye ubwo ni ubujiji rero bw'ababyeyi umwana akeneye kuganirizwa kwigishwa guhugurwa apana kuza mumena amazi nk'ibyo watubwiye mu mutoteza uretse wa mugore reka nicyubaraba n'abantu b'abagabo kumva reka rero tukubwire muri make ukuntu twaba n'umwana wawe ubona umwana wawe twahuye aciye iminsi ibiri twarahuye tumusanga basubira mu nzu tuciye mu ijambo reka dukomeze twarahuye ubwo twamusanze ari mu buzima bubi ubwo twakwita nk'ubuzima bubi ari mu muhanda ari kunywa ibiyobyabwenge
ariko byatubabaje nuko twasanze afite impimba kuri we ituruka ku muryango kiruti ni impimba impimba ikomeye bose kubugo ubona urabona ko ajyahindutse urana ari wa mugabo waruzi ngo twajyanye mu muryango mugari biti nda ubu wakubwira ntabwo wamenya ko ariko ubu afite impano nyinshi zitandukanye mureka ariko reka nakubwire rwose unaducishiza imwe mu mpano ufite vuga mpano wanunze murakoze ufite kuva igihe nagereye mu muryango indaro baramuguye hari ibintu muri njye nari mfite sinamenye yuko mbifite hari impano mu by'ukuri banyise yuko nari nyifite mu gihe nari ndi kumwe namwe impano yo kuririmba none uretse ababyeyi mwebwe mukwiye gutekereza ese umwana yitabwaho reka maze nkubaze akantu gato niba yarageze mu muryango agahura n'abandi bana bakishima ni gute ngawe nk'umuryango we atahura namwe ngo mwishime ariko nanone mwabagabo mwe si byo uriya kuvuga ni ugutaruka kandi burya bajya bavuga ati ubwira uwumva ntavunika aho si byo ahubwo uretse ho gato nawe mu ijambo burya twebwe turebera abana buriya ni wa mukobwa we mbonye uciyeho wakamuhamagaye nawe akaza kumva ku mpano z'abantu bakuze ku mpanuro rwose mwabagaye shangwa niba mbashaye impanuro z'abagurusha ukomeza utubwire rwose ko bimeze ikumva noneho nababwiraga ngo ikumva bite nk'umugabo mwanjye si byo jobeye ibintu nakoze rwose bitewe n'ukuntu urugo rwiyubake n'ukuntu muri kurubona rwose si wabikeka ko intonganya zirimo ntabwo ni ukubona tugenda nyine ture nuko twibanage n'uyu mugore simbace mu ijambo ikibazo atari uyu mugabo ngo yanshatse ngo ubungubu nibwo kibona ko ndi mugufi ubu nibwo kibona yuko nabyaye abana babi ubu nibwo kibona yuko yinjiye twabane ntacyo mumariye ubwo se naho abana uburenganzira bwe mwamwe b'umuryango budahuye ngo mwumvikane bwa biganza bw'umwana baratikira hashaka ngo namire umudufashe rwose mudufashe ibibazo ntabwo mwanshyize mu ijambo si byo njyewe joweri nemeye kureka bumwe mu bwana nakoraga rwose ngaba umugabo muzima w'icyitegererezo muri uno mudugudu urumva mutuzi ni nayo yuko ngiye kubaka umuryango uzira amacakubiri umwiryane kandi ufite abana bafite indangagaciro za kinyarwanda na kirazira aho rwose aho rwose rwose bamugabo ikindi ngiye kubafasha ngiye kubafasha ubukangurambaga kujya mu miryango imwe n'imwe itumvikana tukabunga cyane rwose aho rwose noneho uwo mwana yakubwiye ubuzima yari abayeho mu muryango noneho atinyiriza akantu gato noneho umenya ko ndetse bibaye ngombwa nk'abe rwose byanagutera ubwuzu kumva akantu wanadufasha gukura abo bana bari kumana kuko birababaje bitewe n'agahinda ko n'umwana w'igihugu ari iyo ngiyo ku muhanda ku muhanda nawe waciye mu ijambo nagerageje kukwereka urukundo mama urukundo umubyeyi wanjye mukunda mbinyuje mu ndirimbo aha ngaho shyiramo akaririmbo twumve rwose mu buryo bwo kurapa nyine muzanjyana shyiramo twumve rwose nakuze nkunda mama nk'umubyeyi nubaha amezi icyenda mama niba igeze untererana ndashima data we mwafatanye kundema sinabura gushima we n'umuremyi imana mwanshyiriye igihuntu muki kuse bantu erega mama kuri njye uri nka shurudi ku rugamba aho ngwana n'amapiti ndi mu bibazo ntiwanereranye tisi ndi mu bihumfure bikiri nditi mama negushema naho mvuka iterambere ni iry'umubyeyi nkunda nimba kubyo bigaragaza ko nkukunda mu kurya n'abangunda mweretse ko nkukunda ndahata kuri njye mwana wawe twumvishe si byo mpamvu cyose mama mufatanye inkoni ya mose amen amen rwose ntiwe mwita mama amen rwose ntiwe mwita mama nawe genda niwe mwita se amahitamo ye bana se amahitamo yanyu ni ukuri kw'imana si byo ariko noneho nkanjye jowee ni umunsi mwe turatigira ngo shaho ni umunsi turabona ko nshingano twatwara mudufashe rero ariko turashimira umuryango rwose turashimira rwose turashimira umuryango rwose kandi ikindi ujye mumurekura bose baze mu muryango utari n'umuryango mugari rwose mudufashe kangurambaga